ni aya ihamya neza ko ari igitabo cy'Imana. Qur'an yaturutse kwa Allah ni amagambo ya Allah. Ese ntabwo batekereza kuri Qur'an iza kubera turutse kuntu tari Allah la wajadu fi ikhtilafan kathira, bari gusangamo ukunyanya kwishi. Niyo mpamvu nyine nkuko twabivuze kuko Bibiliya atari igitabo cy'Imana, niyo mpamvu usanga hano Bibiliya ikakubwira ngo bamubambye Yesu saa 3, ahandi bati bamubambye saa 9, ahandi bamubambye saa 6. Ubwo Yesu nyawe bamubambye sangahe? Ukuvuruguzanya kwinshi. Ahandi bati Yesu yarapfuye baramubamba, hanyuma baramubamba baranamushingura, umunsi wa gatatu arazuka. Wasoma Bibiliya ikakubwira ati uyu nguyu ntago yigeze yishwa, akiri mu buzima atakamba ashimira Imana cyane, yabashiye kumukiza urupfu, yabashiye kumukiza urupfu. Harimo kuvuguruza kwishi n'ibindi byinshi tutavuga. Kubera iki? Kuko atari igitabo cy'Imana. Ngo ya Qur'an iza kwitara turutse kwa Allah, ngo naye mwari gusanga imeze gutyo. Naam, Qur'an rero hamwe n'ibyo byose rero Allah subhanahu wa ta'ala yavuze ayo magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ariko usanga havuga byinshi kubijyanye na Qur'an. Hamwe n'ibyo byose Allah tubwiye aduhu ubuhamya bwa Qur'an, usanga hari abantu bavuga byinshi. Hari abavuga ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ari wowe yiyandikiye, hari abavuga gutyo, kandi tuzi neza ko Muhammad ni yari umuntu utigeze wiga gusoma no kwandika. Abandi bakavuga bati abanditsi b'Abarabu, abahanga nibo bayanditse. Abandi bakavuga bati abahanga bamwe na bamwe batari Abarabu bari abasizi ngo nibo banditse Qur'an. Abandi bakavuga bati cyangwa n'abantu bafite icyubahiro mu mabanga yabo yo mu idini yabo ngo nibo banditse Qur'an. Abandi bakavuga ati nabihaye Imana cyangwa abakuru b'amadini mu Bayahudi bakavuga gutyo. Abandi hari n'abandi batinyuka bavuga ngo Qur'an ni ya shitani. Ariko ibyo byose uko tubivuze byose bifite dalili yuko Qur'an ari ya Allah. Reka dusozereza ahangaha tuvuga tuti umva kuntu Allah avuga ngo iyo Qur'an iza ko yaturutse kuri Muhammad ari we wazanye Qur'an. Umva kuntu byari kugenda. Umva kuntu Allah subhanahu wa ta'ala avuga atanga igisubizo kuvuga ko Qur'an ari Muhammad wayanditse. Umva kuntu Allah avuga muri Qur'an suratu Al-Ankabut umurongo waho wa 48. Allah aragira ati وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تحطه بيمينك إذن لا ارتاب المبتلون. الله رجلتي ntabwo wasomaga mbere y'iki gitabo. Allah agira Muhammad ati wama kunta tatlu min qabli, ntabwo wasomaga wo Muhammad. Allah atangira ubuhamya Muhammad ko atasomaga mbere ya Qur'an. Mbere ko Qur'an iza ntabwo Muhammad yasomaga. Murabizi neza ko no mu mateka abasanzwe mu Islam Jibril amusaze mu buvumo ati ikra soma, ngo ntabwo nzi gusoma. Soma, ntabwo nzi gusoma. Nubwo amufata akamukanda akamugira ati soma ku izina ry'Imana yawe yaremye. Ibi ni bigaragaza ko Muhammad atazi gusoma no kwandika, ntabwo yari kubasha kwiyandikira Qur'an. This my channel Hussein Ukuri. Hussein Ukuri. Turebe Qur'an rero nk'igitabo cya subhanahu wa ta'ala, ugira byibuze n'amateka. Nibavuga ukuntu kwezi kwa Qur'an uravuga uti Qur'an nyiziho. Tuze turebe se Qur'an niki. Iyo bavuga Qur'an wowe wumva iki? Hari benshi iyo havuzwe Qur'an bumva kino gitabo gutyo ngifashe. Iki gitabo cyitwa mushaf. Iki gitabo cyitwa mushafu. Qur'an ni byahishwe ni byanditsemo aka kantu kamenye ni Qur'an. Iki gitabo cyitwa mushafu. Ibyanditswe bya bintu usoma alhamdulillahi rabbil alamin, ibyo usoma nibyo byitwa Qur'an. Akona bicho Qur'an na magambo matagatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala yamanura intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayazaniwe na malaika Jibril akusaje mu gitabo cyitwa mushafu. Akaba atangizwa na suratul Fatiha agasozwa na suratul Nas, akara magambo akoreshwa kenshi mu gusoma. Iyo ni Qur'an na magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atangizwa na suratul Fatiha agasozwa na suratul Nas, yazaniwe yahishuriwe intumwa Muhammad ayazaniwe na malaika Jibril, hanyuma akawakusanjwe mu gitabo cyitwa mushafu. Iyi Qur'an rero bagaragara Allah subhanahu wa ta'ala yahishuriwe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu rurimi rw'icyarabu mu gihe cy'imyaka 23. Iyo tuvuga imyaka 23
hanyuma ushobora no kwibaza noneho ibintu muri Islam biravuguruzanya oya kubera iki ngo kubera ko bambwiye ko yamanutse muri Lailatul Qadri 23 byaje gute naam Qur'an yamanutse muri Ramadan mu ijoro ry'ubugabe Lailatul Qadri yindi Allah avuga ngo khairu min alf shahr rifite agaciro kurenza amezi 1000 bashira mu myaka ikari imyaka 83 inarengaho amezi hanyuma iyi Qur'an noneho kumaka muri ijoro ry'ubugabe yavaga kuri Lawhil Mahfuz Allah yahaye Jibril ayimana ku ijuru rya mbere kuko tuzi ko amajuru cyangwa se birere ari 7 yarivanye ku ijuru rya 7 ayizana ku ijuru ryegereye isi mu ijoro ry'ubugabe muri iryo joro riboneka mu minsi 10 ya nyuma Ramadan hanyuma mu myaka 23 nibwo yagiye ivanwaho ngaho gace Jibril azanira Muhammad Allah agira ati Jibril yeno bye Muhammad gutya akamanura Qur'an yeno mubwire ku cyo bamubashije asubize gutya akamanura Qur'an yeno bye Muhammad avuge ngo akamanura Qur'an Rasulullah akabwirwa na Jibril Qur'an Rasulullah akatabwira akayisomera abaswaba akabaye ati ngo uwo murongo cyangwa iyo aya mushira hana iyi aya mushira hana iyi aya mushire mu sura runaka nuko Qur'an yamanutse ibyo bifata igihe kingana imyaka 23 ako gasobanukisha Allah mu gitabo cyanyu ya jamaa hanyuma noneho haraho iyi Qur'an iba ari uturongo tugufi ahandi ari imirongo miremire uko yanditse nk'urugero turongo tugufi alif lam mim yasin taha hamim nun qaf uyo ni Qur'an ni nabamenye bavuze ngo no kwita umwana ya mazina yizi nyuguti ari makuru ni ikintu kitashimishije kwita umwana yasin ntago ari byo kwita waha abamenye bavuze ko ari makuru kwita umwana ukamwita hamim bavuze ko ari makuru kwita umwana aya mazina utunuturongo tugufi twa Qur'an ntago ari byiza kwita umwana yasini ntago ari byiza kwita umwana hamimu ntago ari byiza kwita umwana twaha abukumvikanye iri muninde ya jaba mwiga alhamdulillah akangiye ni Qur'an hanyuma uko yanditswe rero uko yanditswe Qur'an nabyo tugomba kubimenya kugira ngo atazari umuntu ukujijisha ko Qur'an ko ari n'ibindi bitanditswe n'uwari wese ngo nabantu banditse la Qur'ani subhanallah mwisome cyane munayige munayimenye Qur'ani